Icyashara cyarabonetse. Iryo ni ijambo riri kugaruka mu bacuruzi ba hano mu karere ka Rubavu ahaberaga ibirori bya Ruhago nk'uko byiswe mu mpera z'iki cyumweru. Yari imikino y'umunsi wa gatanu wa shampiyona, harimo uwo Rutsiro yakiriyemo Rayon Sports ndetse n'undi Etincelles yakiriyemo APR FC. Nk'igihe tukaba twagerageje kunyura mu bacuruzi bagenda batugaragariza mba mutima zabo ku bijyanye n'ibirori bya Ruhago, cyane ko benshi bavuga yuko amafaranga bayakoreye kandi ku bwinshi abacuruzi ba serivisi z'utubari, abamacumbi ndetse restaurant, yewe n'abamotari badeplasa abantu muri aka karere ka Rubavu. Ikindi wamenya nuko atari aba bacuruzi gusa, kubera ko n'amakipe ubwayo haba nka Rutsiro umukino yakiriyemo Rayon Sports winjije amafaranga miliyoni 8,500,000, ni mu gihe kandi kwa Etincelles na APR nayo wari miliyoni 7 n'amafaranga n'ibihumbi 700,000, byombi hamwe bikaba miliyoni 16 zavuye kuri iyi mikino ibiri yaberaga inaha mu karere ka Rubavu. Meya w'aka karere Murindwa Prosperi akaba nawe atangaza yuko ari ibintu byiza byo kwishimira, ndetse mu by'ukuri byagakwiye kujya biba kenshi cyangwa se bigahoraho, avuga atari ko hari n'amahirwe menshi y'ishoramari abantu bagakwiye kubyaza umusaruro. Reka tuganire n'aba bavandimwe bose bagiye batandukanye, twumve imba mutima zabo. Bo muri rusange akazi ko kari gatenga natwe nk'abamotari, iyo haje imikino nka kuriya nka Rayon Sports cyangwa se APR, ubona weekend yagenze neza kubera ko abantu hirya no hino baba baje muri ako karere. Rero muri rusange abamotari twebwe iyo muvoma yaje gutya abantu muri rusange bahageze, usanga weekend yagenze neza nko ku mahoteli runaka, kubera ko abantu bose iyo bavuye mu mikino gutyo bajya muri mu mahoteli. Amara kujya mu mahoteli natwe rero niyo mikorere yacu nk'abamotari, uko byakagombye kumera ngiyindi minsi siko bikomeza kugenda. Muri rusange urebye hari cyarenzeho kubyakoze, niba warabonye wabonaga nka 7 cyangwa se 10, ubwo hiyongeyeho nka 10 bikaba nka 15 bikagenda gutyo. Yari weekend ishyushye, Abanyakigali especially abafana ba APR na Rayon Sports bari bari inaha, byari byiza. Paraporo turi muri season abakiriya ntabwo bari benshi cyane, ariko nibura hari cyagaragaye yuko hari ubwitabire bwari bwinshi ku bafana. Twagize abakiriya beza, twagize abakiriya baturutse mu bice by'igihugu bari baje kureba umupira kwa Dar es Salaam. Ngira ngo mu bigaragara ni milieu turistique turimo, so ubutumwa natanga nuko twese ntabwo ari sagabiye gusa, n'abandi bose bakora kano kazi ni uguhora twiteguye ko abashyitsi n'abashyitsi tugomba kwakira neza abashyitsi. Dufite kwita izina ejo bundi, aha ngaha tuzaba dufite abashyitsi beza kandi benshi. Hari iwacu na muzika izaza nayo, ni event izakurikiraho, bakunda kutugana, so duhora twiteguye, ndetse n'abagenzi bacu baba ari n'abandi bakora mu zindi nzego zitandukanye, n'ubwo twiteguye kugira ngo abatugana bose bahabwe serivisi nziza kandi bagende bishimye. Okay, urebye iyo Rubavu yari irimo muvoma cyane ko yari irimo abantu benshi, yaba abafana ba Rayon, yaba abafana ba APR, bose bari bamanutse. Twarakoze ntari bito, byageze ku mugoroba ubona nyine nta muvoma, bitewe n'uko abenshi bimanukiye n'amaguru ntago bateze cyane, ariko nko kuri Reyo twarakoze, nko kuri Reyo nakoreye 18. Ku munsi w'ejo nibwo wenda naje ndi kuvuga ati APR nitsinda n'undi akora birushijeho cyane, ko ari no muri weekend ari stande, wenda n'abanyakigali bamanutse, ariko ntago byari neza cyane. Rubavu murabizi ni akarere k'ubukerarugendo, ni nayo vision dufite. Ubukerarugendo rero burimo products nyinshi, aha rero navuga ko ari ubukerarugendo bushingiye kuri sport. Sport ya Rubavu ni inkingi ikomeye mu guteza imbere ubukerarugendo bwacu. Tuzi neza ko abantu baza Rubavu bakarara batashye ari bakeye, baza mbere kandi bagataha nyuma. Ubwo rero amahoteli yacu, ibyumba byacu byabonye ababicumbikamo, tubasha kubona abahabwa serivisi ya transport, abasura ibikorwa byose bitandukanye, ariko bakabasha no kumenya amahirwe ari muri Rubavu yo gushoramo imari. Aha rero tukabona imikino nk'iyigiye iba kenshi, ni Rubavu yakunguka kurenza abandi bose mu gihugu, kuko Rubavu iba iri kugenda igera ku nzozi zayo.